Mwongeye kwirirwaho nshuti bakunzi ba Gasusuruko TV, nk'uko dusanzwe tubategurira ibiganiro bitandukanye. Uyu munsi tukaba twabateguriye inzozi z'umuntu w'umukene. Tega amatwi wumve neza, ushobora gukuramo inama nyinshi zakungura ndetse zikaba zagufasha kugira amahitamo meza. Reka dutangire, ariko nanone ariko tukwibutsa gukanda inzogera y'umutuku hasi ya videwo ahanditse subscribe, kugira ngo ujye ubona izindi videwo zitandukanye dushyira ku Gasusuruko TV. Hari umugabo w'umukene atunzwe no kwikorera imizigo. Umunsi umwe ari mu nzira yikoreye aza kunanirwa, aratura maze aricara ngo aruhuke. Uko yakicaye asinzirira ko maze ararota. Mu nzozi ze asubira mu by'imibereho ye, ukuntu yakoraga ataruhuka kandi ntagire ikimutunga gihagije. Muri uwo mwanya hagoboka umwana w'umusore, maze aramubwira ati: "Numvise amaganya yawe nsanga ubabaye cyane, none unsabe icyo ushaka cyose." Umugabo kubera ubutindi yari afite amusubiza atabanje gutekereza ati: "Nyagasani, ndagusaba ko ikintu nzajya nkoraho cyose kijya gihinduka zahabu." Umusore aramusubiza ati: "Nagize ngo uransaba ikintu gifite akamaro, none icyo nicyo unsabye? Icyakora kuko ari cyo ushaka, ngaho bibe uko ubyifuza." Amaze kuvuga atyo arazimira. Nuko umugabo ashaka kureba ko ibyo wa musore amaze kumubwira ari byo, afata ingata ngo yikorere umutwaro, ingata ihinduka zahabu. Agiye kureba asanga n'ibyo yari yikoreye byose byahindutse zahabu nsa. Kuva ubwo yagize ibyishimo byinshi. Umugabo asimbukira hejuru aragira ati: "Hehe no kuzongera kwirirwa nkora! Kuva ubu nzajya ndya icyo nshaka cyose, nk'inzoga nshatse yose, ariko cyane cyane ubuki. Hehe n'ubutindi kandi nzongere kunywa amazi ukundi. Bye bye." Hashize akanya gato afata impamba yari yitwaje ngo asezere ku butindi. Agifata ikijumba ngo atamire abona gihindutse zahabu. Yitabaza amazi ngo asome, yasoma amazi ntaze, kuko nayo yari yahindutse zahabu. Umugabo biramushobera, niko kuvuga ati: "Ndabigenza nte? Umuntu ashobora kubeshwaho n'amabuye gusa? Ko nduzi mfata ibyo kurya ngasanga ari amabuye, nanywa amazi ngasanga ni kwa kundi. Aho si ishyano nikururiye? Iyaba nari mbonye unihereye zahabu yose akanyisubiriza ibijumba n'amazi byanjye nagayaga. Mbaye nka wa wundi wabonye ishitamba agata n'urwo yari yambaye. Ni agatangaye data, uwo muntu wangiriye impuhwe. Ntiwari umugisha wari rugurumira." Nuko akiri muri ibyo ariko atarabona umusubiza, arakanguka maze asanga yarotaga, ati: "Mbega amahirwe! Ese burya byari inzozi? Imana irakarama, sinzongera kurakarira ibyo ntashoboye kubona, ahubwo nzatungwa na duke twanjye." Turagushimiye wowe wakurikiranye Agasusuruko TV, turagushishikariza gukomeza gukanda inzogera y'umutuku handitse subscribe munsi ya videwo, kugira ngo ujye ubona izindi videwo zitandukanye tukugezaho. Urakoze, naho ubutaha.